Yesu ashimwe bene data. Noneho tugiye kureba imirimo ya kamere n'imbuto z'umwuka. Murasoma Abagalatiya ibice 5 ku murongo waho wa 10, dore ku murongo waho wa 16 handitse ngo: "Ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira." Ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira. Kuko kamere irarikira ibyo umwuka yanga, kandi umwuka yifuza ibyo kamere yanga. Kuko ibyo bihabanye, nicyo gituma ibyo mushaka gukora atari byo mukora. Ariko niba muyoborwa n'umwuka, ntimuba mugitwarwa n'amategeko. Yesu ashimwe. Ati: "Ndavuga nti muyoborwe n'umwuka, kuko aribwo mutazakora ibyo kamere irarikira." Umuntu uyoborwa n'umwuka wera ntabwo agendera mu byo kamere irarikira. Kamere irarikira ibiki? Irarikira idateye isoni, irarikira ubujura, ubusambanyi, kwiba, ibintu byose bibi byose kamere irarikira. Iyo uyoborwa n'umwuka wera ntabwo wabirarikira, ntabwo wendera muri izo nzira. Ubusinzi, ibintu byose bituma ujya kure y'Imana, igihe uyoborwa n'umwuka wera ntabwo ubirarikira. Noneho ndaje mbabwire imirimo ya kamere nyine imirimo ya kamere igaragara umwuka wera yanga, dukwiriye kwirinda gukora. Harimo tugomba guhereza umwanya, tugahereza umwuka wera, tukavuga ati: "Mwuka wera, tuyobore, tuyobore," kuko niwe tuzabasha gutsinda iyi si, tubasha gutsinda ibyo kamere. Bene data, nk'uko nabibabwiye, niho tugiye kureba imirimo ya kamere ngo ni iyihe, ibyo dukwiriye kwirinda kugenderamo. N'ubundi tubwo ni ku Bagalatiya ibice 5, umurongo wa 19 niho tugeze. Handitse ngo: "Dore imirimo ya kamere iragaragara, ni iyi: gusambana no gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke no gusenga ibishushanyo no kuroga no kwanga no gutongana n'ishyari n'umujinya n'amahane no kwitandukanya no kwirema ibice no kugomanwa no gutsinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ndababwira hakiri kare nk'uko nababwiye kera, yuko abakora ibisa bityo batazaragwa ubwami bw'Imana." Haleluya! Bene data, ibyo byose bimaze kuvuga hejuru ni ibyo kamere irarikira. Nibyo kamere bishaka ko umuntu akora, akajya kure y'Imana, agakora ibijyanye n'Imana, ibihabanye no gushaka kw'Imana, akajya kure y'Imana, ukaba umwe mu bantu babayeho mu isi warapfuye, ugenda bitewe n'uko Satani yakwize igikoresho cyiwe. Rero mwene data, ibyo byose uzabyirinde, utandukane n'ibyo mirimo kamere ishaka kuko ukora. Umwami Imana, umwuka wera azagufasha. Tugiye kureba noneho imirimo umwuka wera ashaka ko dukora. Tugiye kureba imirimo umwuka wera ashaka ko dukora kugira ngo twitandukanye n'iyo kamere mbi, n'iyo kamere. Duheze umwanya umwuka wera tuyobore. Bene data, birakomeye, turi mu gihe kigoranye, yego, ariko duhamagare umwuka wera aza tukomeze, atuneshereze.